basuhuje ikaze nanone kuri Birakoreka. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Nongeye kubashimira cyane bantu banjye, aho muherereye hose, abantu mukunda Birakoreka mwese, aho muri mubyumve ko mbashimira kandi cyane mbikuye ku mutima. Mwe mudasiba kunyereka ko mushyigikiye, turi kumwe, ndabakunda cyane. Imana ibahe umugisha. Hanyuma abashyashya kwicana ho Birakoreka ikaze cyane nanone. Iyi video rero nayiteguriye abakunzi, yaba abafite abakunzi, abari mu rukundo cyangwa se n'abubatse. Uwo ari we wese uri mu rukundo, abubatse nabo baba bari mu rukundo, reka ntabwo baba bari muri fiancaye, ariko baba bari mu rukundo. Burya mu rugo urukundo rudahari, urugo nta ubwo rwakomeza imizi, urugo rwahita ruranduka. Burya hari ugusenyuka k'urugo, wenda ushobora kongera kurusana da, ariko hari no kuranduka k'urugo. Hari umuntu uba utagifite icyizere ko urugo rwe rwose ruzongera gushibuka, ukabona ni nka cya giti cyumye burundu, ukavuga ati sinzi ko n'imvura yagwa cyakongera kigashibuka. Ariko birashoboka cyane kubera Imana, atari kubwo ubwenge bwacu, ko dusenga cyane, oya, kubw'ubuntu bw'Imana bwonyine gusa, kubw'urukundo rwayo. Hanyuma rero twagiye reka no gutinda. Hari igihe mu rukundo ubona birimo bigenda bicumbagira, harimo kunyerera, tangira hakiri kare. Iyo ubona bitari kugenda neza, wirindira ngo bijye ku karubanda. Hari ukuntu bitangira, umuntu niba yarakuvugishaga atakikuvugisha, fatirana, wirindira ko azabloka nimero yawe, kuko bituma yiblokera birahari, ntaho byagiye. Niba ni kububatse, umuntu yaragusigiraga amafaranga ahagije, ukabona atangiye gusiga makeya ku buryo ibyo mukenera bitavamo, musigaye mwigomwa mukakoresha ibiri munsi yabyo kubera amafaranga make usigaye usigirwa. Si ikibazo cy'uko wenda akazi ko yagusigiraga kafite ikibazo, karakomeje, umushahara ni wa wundi, nta bindi bibazo ari gukemura, ariko ubushobozi yaguhaga bwagabanutse. Ni ukubera iki? Tangirira aho ngaho, wirira ngo bari kugusigira amafaranga makeya. Garuza urugo rwawe, ongera ubohoze urugo rwawe, ongera ubohoze ubutunzi bwawe. Satani arimo arabunyaga, arimo arashaka kurira akagutinzurira, ukazashiduka nonona ya yandi makeya ntawe gisigirwa. Twagiye rero, iyo ushaka gusenga, senga hakiri kare. Burya rimwe na rimwe tujya dusenga maze yararenze inkombe tugatinda ku musozi. Fatirana, twirangara, bivuga ngo ngo ejo buriya ngo azikosora azayama ngo wasanga ari ikibazo yagize. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, ubutazagenda nta kintu asize. Cyangwa se n'undi muntu waba afasha umuntu mu bundi buryo, yagufashaga nta kintu uzi ikindi ari kwitaho, wenda gituma uvuga ngo niyo mpamvu atakigufasha, ukabona aragiye. Fatirana, bohoze ibyawe nyaboneka. Satani yuko kwishima hejuru, buriya aho abari kuvuga ngo icyampa ngo usinzire nkunyage, usigarurira wumva uko abarira icyo bakurushije. Bwira Satani ngo sinzarira kubw'ubuntu bw'Imana, izankomeza kandi izanyubakira rukomere. Yes, twagiye. Ufata agapapuro nk'ako ngako muri kubona kuri iyo foto y'iyi video, murabona uko gaciye, namwe abari ko muzagace. Impamvu nabiberetse ni uko njya mbibabwira nkumva byabacanze. Iyo mirongo itambitse rero muri kuyibara ni ingahe? Ni irindwi. Aho niho mwandika amazina y'umukunzi wanyu. Uwo nguwo utambitsemo umwe ni amazina yawe, wowe ugiye kubikora. Urandika amazina y'umukunzi wawe inshuro zirindwi, utambikemo amazina yawe, gutyo uko bimeze. Ntabwo ari imirongo muca, ahubwo ni kumubigenza. Nurangiza ushyire agafuka ikawa hejuru y'ayo mazina yanyu,
hejuru y'ikawa ushyireho agasukari, hejuru y'agasukari ushyireho agafuku mudarasini. Nshuti yanjye, usengere igikundiro mu rugo rwawe, mu rukundo rwawe, bigaruke ku murongo, ubohoze ibyaho umwanzi ari kunyaga muzambwira. Ugende ukabika ahantu witurize, katazagira ugakoma. Igihe kamara icyo ari cyo cyose, nta minsi, nta masaha. Mwakoze kubana nanjye, kunze ibyo mbagezaho, kora subscribe, like na comment, cyane no ku bandi. Ndabakunda cyane, Imana ibarinde.